Ni inkuru ibabaje cyane ikomeje kugenda ishengura imitima y'abatari bakeya cyane cyane ababyeyi ndetse n'abandi batari babyara ariko kandi bazi uburyo umwana avuna, bazi uburyo umwana aryoha. Aba bose ni bamwe bakomeje gutanga ibitekerezo kuri iyi nkuru y'uyu mwana w'umukobwa, by'umwihariko ukomeje kugenda agaragara hano ku mbuga nkoranyambaga nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Uyu mwana w'umukobwa rero yamaze gutabwa muri yombi nyuma y'uko yafashe umwana we akamwiyicira ndetse akaza gutanga ibisobanuro. Ndaza kukubwira ibisobanuro bitakiriwe neza na bamwe rwose mu babyeyi ndetse n'abandi bantu bose bazi uburenganzira bw'ikiremwa muntu, aho uyu mukobwa bamwe mu busobanuro yatanze yavuze yuko yaburaga icyagaburira uyu mwana. Ibi ni bimwe rero mu bintu bikomeje kuvugwa. Ni inkuru ibabaje cyane ikomeje kugenda ivugwaho byinshi cyane, ni inkuru ikomeje kugenda itangaza abatari bakeya, aho bose bakomeje gutanga ibitekerezo ndetse bakagaragaza ko uyu mwana w'umukobwa akwiriye rwose kugezwa imbere y'ubutabera mu buryo bwihuse ndetse akaba yakaritirwa cyangwa se yakanirwa urumukwiriye. Ni inkuru ikomeje gusakara aho benshi bakomeje gutanga ibitekerezo. Nyemerera tuyigarukeho ariko kandi mu buryo bwacu musanzwe muzi, turagaruka no ku yandi makuru akomeye cyane akomeje kugenda avugwa haba hano mu Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no hirya no hino mu isi. Ndakubwira bimwe mu bikomeje kuvugwa hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Witwa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yamaze kwemeza neza yuko azahura na Martin Fayulu, n'umwe mu banyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tshisekedi, ariko kandi ngo bagiye by'umwihariko kunga ubumwe hanyuma bahanahuze imbaraga. Ibi bibaye kandi mu gihe mu minsi mike ishize aribwo none ahatambutse ikindi kiganiro gikomeye cyane cyaje cyamagana ibikorwa bigiye bitandukanye cyane cyane bya Joseph Kabila Kabange umaze iminsi hano mu mujyi wa Goma nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ikaze kuri mwebwe mwese mudukurikiye hano kuri Burundi News TV, twizere ko muri amahoro ndetse mukomeje kugira ibihe byiza cyane. Turi kuwa kabiri, turi ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2025. Ndabashuje mwese kandi mbifurije ibihe byiza, nanabahaye ikaze kuri mwebwe mukomeje kudukurikira, niba uri mu Rwanda, niba uri mu Burundi, niba uri mu karere k'ibiyaga bigari cyangwa se n'ahandi. Mwifurije kumererwa neza cyane, mwifurije gukomeza kugira ibihe byiza cyane. Nkubwira ngo nyamuneka kanda subscribe kugira ngo ubashe kuzajya ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu. Ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe, ushaka gutanga igitekerezo ubundi ibintu bikaba byarushaho kuba byagenda neza cyane. N'umwana w'umukobwa nk'uko bikomeje kugenda bigaragara uturuka mu majyepfo y'u Rwanda, ni mu karere ka Huye. Uyu mwana w'umukobwa ukomeje kugenda ugaragara ku mbuga nkoranyambaga afite imyaka igera kuri 20 y'amavuko, akaba akurikiranyweho kwica umwana we w'imyaka ikabakaba muri 2, ndetse uyu mwana w'umukobwa akaba akomeje kugenda atungura abatari bakeya dore ko akomeje kubatera agahinda. Ubushinjacyaha by'umwihariko ku rwego rwisumbuye rwa Huye bukurikiranye by'umwihariko umukobwa w'imyaka 20 ukekwaho kwica umwana we w'umukobwa ufite imyaka 2 y'amavuko amutaye mu musarane nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Icyaha akurikiranyweho rero cyabaye ku itariki ya 9 Gicurasi 2025 ahagana saa 9 z'amanywa, ni mu kagari ka Cyarwa umurenge wa Tumba, ni mu karere ka Huye, ubwo ni mu majyepfo y'u Rwanda mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko bigaragara. Mwibazwa rye nk'uko riri inkuru dukesha ubushinjacyaha bukuru ibivuga, yavuze ko yafashe umwana we nyine amujyana mu bwiherero by'umwihariko mu gipangu yari arimo gukoramo rero amasuku, amufata amaboko amaguru ayashyira rero mu bwiherero, igice cyo hejuru cyanga kujyamo, afata mu mutwe rero aratsindagira umwana birangira aguye mu bwiherero. Aya ni amagambo yaje kuriza abatari bakeya cyane mu bakoresha imbuga nkoranyambaga, bavuga yuko uyu mwana w'umukobwa ibintu yakoze ari bara ndetse ari ishyano, ari ibintu bidakorwa i Rwanda, ari ibintu bitakabaye bibaho mu gihe turimo mu kinyejana cya 21 turimo. Uyu mukobwa sinzi ibi bintu niba byumvise neza. Mwibazwa rye rya mbere nk'uko iyi nkuru by'umwihariko tuyikesha ubushinjacyaha by'umwihariko bukuru ivuga ko yavuze ko yafashe umwana we yibyariye w'imyaka 2 w'umukobwa amujyana mu bwiherero mu gipangu yari arimo gukoramo rero amasuku, amufata amaboko amaguru ayashyira mu bwiherero, igice cyo hejuru cyanga kujyamo, afata umutwe arawutsindagira umwana agwa mu bwiherero.
abantu benshi batangiye kugenda bumva iyi nkuru barize, abantu benshi bafashwe n'ikiniga n'agahinda batangira kwibaza ibikomeje kugenda biba, niba koko ari ibintu bya nyabyo cyangwa se ari filime bari kumva ari filime mbarankuru. Asobanura ko rero yabitewe nuko yaburaga icyo amugaburira kandi n'umugabo wari waramuteye inda nta kintu amufasha, by'umwihariko abisabira imbabazi. Icyaha cy'ubwicanyi akurikiranyweho rero kiramutse kimuhamye yahanishwa igifungo cya burundu nk'uko rero biteganywa n'ingingo y'107 y'itegeko nimero 68/2018 ryo ku itariki ya 30 ukwezi k'umunani 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Uyu mwana w'umukobwa rero by'umwihariko akomeje gutuma abatari bakeya bagaragaza ndetse banashimangira yuko ibintu yakoze ari amahano, ari ibintu by'umwihariko akwiriye guhanirwa mu buryo bwisumbuyeho, cyane yuko iki cyaha ubusanzwe ari icyaha gihanwa hihanukiriwe ku butaka bw'u Rwanda, cyane no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye icyaha cy'ubwicanyi ntabwo cyemewe uko byagenda kose. Kugeza ubu rero tuzakomeza kubakurikiranira hafi ibigendanye n'iyi nkuru y'umwana w'umukobwa, aho by'umwihariko ikomeje gutangaza ndetse no kubabaza abatari bakeya, kuko benshi bakomeje gushimangira ndetse no kugaragaza neza yuko uko byagenda kose ibi bikomeje kugenda biba, ibi bikomeje kugenda bigaragara ari amahano ndetse ari ishyano, ari ibara riremereye cyane nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Tugaruke kubikomeje kuba ku butaka. Uyu Perezida Félix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'umunyepolitike Martin Fayulu utavuga rumwe n'ubutegetsi bagiye guhuza imbaraga barwanye Joseph Kabila Kabange n'ihuriro AFC ribarizwa mu mutwe wa 23 rigenzura ibice byinshi byo mu burasirazuba bw'iki gihugu. Kuva mu cyumweru gishize Kabila rero ari mu mujyi wa Goma ugenzurwa na AFC, ari kugirana ibiganiro n'abantu bo mu byiciro bitandukanye barimo abanyepolitike, abanyamadini n'amatorero ndetse n'abayobozi mu rwego rwa gakondo, bigamije kandi gushakira amahoro uburasirazuba bwa RDC. Mu ijambo Kabila rero n'ubundi yagejeje ku banyekongo tariki ya 23 Gicurasi yari yagaragaje ko mu byifuzo bye 12 harimo ko intambara yahagarara, hakabaho ubwiyunge hagati y'abenegihugu ndetse no hagati ya RDC n'ibihugu by'abaturanyi. Ku itariki ya 2 Kamena 2025 Martin Fayulu yamwandikiye ibaruwa ifunguye imumenyesha ko nta mpamvu n'imwe rero n'ubundi ikwiye gutuma yifatanya na AFC cyangwa se 23 kuko inzira y'ibiganiro ariyo yonyine rero yasubiza RDC ubuzima. Yamusabye kuva mu mujyi wa Goma kuko rero ngo amateka atababarira ubugambanyi. Martin Fayulu yamenyesheje Tshisekedi ko ashaka guhura nawe bakagirana ibiganiro rero bitaziguye bigamije gushakira umuti ikibazo kiriho ubu ngubu. Ati yego niba bisaba gupfa rero kugira ngo n'ubundi Kongo yongere ivuke tuzapfe, ariko urupfu rwacu ruzagire umumaro. Reka intambara yacu rero ibe iyo kuzura igihugu cya Kongo. Umuvugizi wa Tshisekedi Tina Salama yatangaje ko uyu mukuru w'igihugu yashimye rero urukundo Martin Fayulu afitiye igihugu n'ubushake afite rero bwo guhuza abanyekongo, kandi ngo yemeye guhura nawe rero bagakiza RDC abashaka guhungabanya inzego zayo n'ubusugire bwayo bagangana nabo. Tina Salama yagize ati Perezida wa Repubulika yashimye urukundo bwana Martin Fayulu afitiye igihugu n'ubushake afite bwo guhuza abanyekongo, kandi yemeye guhura nawe kugira ngo bakize igihugu inyamaswa zishaka guhungabanya inzego zacu n'ubusugire bw'igihugu byacu. Martin Fayulu kandi asanzwe adacana uwaka na Tshisekedi kuva muri 2019 bitewe n'uko ashinze uyu mukuru w'igihugu rero kumwiba amajwi mu matora yabaye mu mpera za 2018. Martin Fayulu arakiyita Perezida wa RDC watowe n'abanyekongo. Uyu munyepolitike kandi uba mu ihuriro Lamuka ritavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se impuzamashyaka, n'umwe rero mu banze by'umwihariko kwiyunga kuri Tshisekedi ubwo rero yashingaga ihuriro Union Screen rimushyigikiye, bagaragaza ko rero n'ubundi adakwiriye gukomeza kuyobora iki gihugu. Kongera guhuza rero kw'aba banyepolitike babanye muri Lamuka mu gihe rero cy'ubutegetsi bwa Joseph Kabila kuzaba ari igikorwa rero cy'amateka muri politike ya RDC. Ibi kandi bishobora kuza kugira ingaruka zikomeye cyane kuri Joseph Kabila Kabange uri Igoma. Aha kandi uyu muburo gushobora kujyana na gahunda zigendanye n'ibitero bishobora kuza kwibasira iki gice nk'uko amakuru akomeza kugenda tugira bivuga, cyane cyane iki gice giherereye
hano muri Goma nk'uko bigaragara, aho inzego z'umutekano zishobora kuza kugaragaza by'umwihariko ibikorwa bigiye bitandukanye byiganjemo ibikorwa bishobora kuzibasira iki gice kigenzurwa na M23 kibarizwamo aba basirikare biganjemo abo muri M23 nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Ibi rero ni bimwe mu bikomeje gutera impungenge ndetse no mu gutuma hirya no hino muri Kongo hakomeza kugaragara ibikorwa by'intambara nk'uko bigaragara. Reka mbashimira abakomeje kudukurikira, mu kanya turagaruka turebera hamwe impfu zikomeje kugaragara mu bice bigenzurwa n'umutwe wa M23.